Manu dupangire mission, twageze muri ya vision. Ngire mission, twageze muri ya vision. Nta muntu usabiriza yambaye neza. Yo 20 20 Vision 20 20 Vision 20 20 Vision 20 20. Mwana umuvane mu cyaro umugeze mu isi itabone Maserati, mwambike fente umuhuze na keta, ako kanya ahita akora imiti, batangire bakora inoti. Nta mikino y'amafuti, twageze muri ya 20 20. Byumvaga ndi umupeti nkumva nzaba na Mukorera Imana, mukorera Imana, Imana iguha. Wa wundi utareba arabasaba, wa wundi utareba arabasaba. Mukorera Imana, Imana ibaha umugisha. Naguze private jet, none ubu nta na V8. Bya bisaza by'ingagari ndi kubipiyorera mu marineti. Sohoka byifunze suti, bigaragiwe n'amabubuti. Mugabo buruka atashye mu rugo, everyday biba ari fight. Wa wundi utareba arabasaba. Mukorera Imana, mukorera Imana, Imana ibaha umugisha. Wa wundi utareba arabasaba, wa wundi utareba. Biba ari fight, hehe, biba ari fight, biba ari fight, hehe, biba ari fight. Manu dupangire mission, twageze muri ya vision. Manu dupangire mission, twageze muri ya vision. Vision 20 20. Siko mfite ibiceri 400, nkamuhamagara wa muvandimwe wanjye aze tugure tunywe akagage. Ngano umuvandimwe, allo, salama nkaka simbuka bani, mfite uduceri 400, uze nkugura ahantu akagage kararyoshye, kararyoshye noneho. Sawa boss. Ah, salama nkaka. Ngo byifashe bite, boss? Sawa kabisa. Boss, cyane uranjaye pe, ngo kugura akagage. Akagage yari ipfuno none akagage karyoshye, karyoshye kubi. Ubu se si ya litiro yawe, man? Ni litiro pe, ariko hari hepfo hari impumyi njye cyose njye nyuma n'icyo cy'icumi. Ako si ibyo by'impumyi ubuzanye hano? Ubu ufite desa ubu si ubu koko. Ubu se mu 100 twasigaye. Cyane noneho natwe umva ndagiye ndakugurira litiro imwe na switi. Ubu sungu ntabwo buri buguhaze nkaka. Aisha boss, uranjaye, uranjaye, uranjaye iki koko, boss? Ah, ngo nyibuka, unyibuka, ariko inda uzayingabanyeho. Na wa mwana narese akiri muto, nabonaga ari uzera imbuto, sigaye yirirwa ry'amafoto amanika mukorakora ku mafoto ya kaba imihanda guhiga imiya. Wa mwana ugihunzwe ibere racyakabakabwa no mu ngutiya. Wavukanye urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Ubuki? Ibisa mwita fubi. Aya uyu mukunda kubi. Urashinyagura, urashinyagura, Imana izaguhana. Ntabwo ndi kubyumva. Ntugashinyagure mubyeyi, wowe ndakuzi. Ntabwo nzi koko vubi. Ntago nkuzi jewe. Bishoboka bite? Ukuri kw'Imana urashinyaguye. Ntabwo Imana ndi kubyumva mu izaguhana. mudugudu w'ubumwe. Imana iza Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka rwose. Ariko nkakugira amahane waje Amahane iki? Ariko sarimo litiro na suriti waje tukajya. Ndarengana ariko, ndarengana. Ariko ndi musitwa. Ndarengana Ntabwo byakunda. we. Ngenda iki kibazo ngomba kugikemura rwose. Ntakugira Uwo muhungu rwose aranyanga. Reka nigende. Mana y'u Rwanda, ntabwo nagenda ntavuye umuntu rwose, ntabwo byumvikana. Ngenda mu Rwanda bizi uyu arareba vuba. Ntabwo ureba vubi. Reka, reka, reka. Ntabwo ureba koko. Ni ukuri Ndetse kw'Imana. ashaka kuvura. Nta nubwo ariko Utita umuntu. Ntabwo bishoboka. Utita umuntu. Oya, uyu ndabizi arareba. Ngenda bizi ndamuvura rwose. Uzi ko rirebye? Humura nini ndarivura. Mana y'u Rwanda, Imana ikora ibitangaza. None nyirareba bana.